Nkabishobora. Yego. Ni karibu. Murakoze. Kazuba se mwabonanye? Kari kananiwe. Mana. Umva. Kari kananiwe, numva gashaka kuruhuka, sinzi niba kigeze kaza. Namuvugishije arambwira ngo ndananiwe, ndababwira ndaza kugusura, ngo nyine nusanga nabyutse ndakuvugisha, nusanga nkiryamye ntunkangure. Ubwo narinze nzi ngo yabyutse nyine, ubwo aracyaryamye. Okay. Amakuru ye hariya se mu kazi? Ni meza, ameze neza, ameze neza cyane. Okay. Tugukumbura, urakoze kudusura. Nzajya mbasura buri munsi. Murakoze. Kuko nanjye isigaye nicara ngo ndabakumbuye. Sure. Kuko Ndagushimiye. Kazuba nyine ndamukumbura, amufata nk'umukobwa wanjye, mba numva nyine igihe cyose nahora mureba. Ubwo urumva rero ngomba kuzajya nkoresha uko nshoboye nkamusura, nkamuba hafi mbese. Cyane kuri no mu bamureze. Cyane. Birumvikana, ni karibu rwose, nta kibazo. Murakoze. Utagize kumureba pe. Nibyo rwose, nzajya ngerageza. Nako nabonye kagukunda. Yego. Kazuba twarakinanye, twatiranye amazi, twakinanye ubute nyine, urumva naramureze, nzi uko yakuze kuba ageze aha, urumva rero mwiyumvamo cyane ndetse. Mwiyumvamo pe, yego. Nzakwitura kera cyangwa vuba. Uzanyitura? Nzakwitura rwose. Ndabashimiye bitaraza. Ndabitegereje. Okay. Okay. Ako disi ni uko nanze kumukangura, numvaga mukumbuye. Reka nze mukubwire.